kubabara nakwemera ko umuntu ababara pe ariko ntago bizahoraho unyemerere unyemerere uje uganira n'umubabaro ubwire ngo ufite amakuru ko ntazahora mbabaye ufite amakuru ko tutazahorana ntago uzahora uri inshuti yanjye hari igihe ibi bizarangira bifite igihe ikintu cyose cyose ucyandikeho ngo bifite igihe ibintu byose bifite igihe bikubabaza bifite igihe byuvugwa bifite igihe by'urwana nabyo bifite